Reka twongera tubasuhuze nanone inshuti bakunzi bacu mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi ku makuru n'ibiganiro tudahwema kubagezaho mu buryo butandukanye. Iyi ni Kigali Riyo News. Tugarutse nanone mu makuru mu Kinyarwanda agaruka ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nge muri kumva nkaba ndi yo Mari Shukurani ku murongo wa telefone, ariko nkaba ndi kumwe n'umuvandimwe bwana Karemba Emabre. Ndagusuje kandi mwifurije amahoro y'Imana nshuti muvandimwe. Yego, nimukomere cyane, mumeze mute muri iyo mirambi yo mu bice bya Goma? Turaho. Ese namwe Masisi bimeze neza? Ko numvishije ngo byabyutse ari ibicika cyane cyane muri izo nyengero za Sake, byaba bigeze? Nakubwiza ukuri, ntabwo byoroshye bwana munyamakuru. Yego mugenzi wanjye nshuti muvandimwe, urugamba rukomeje gukomera cyane hano mu bice bya Sake. Yego numvishije ngo rwambikanye. Nawe ndaje nkubwira ibya hano, ndabona byabaye ibindi banza utubwire wenda ibyo hakurya iyo ngiyo, tumenye uko ibintu bimeze. Ukuntu rero amakuru ahagaze. Yego, ariko wegereye agatelefone byaba ari sawa. Ukuntu amakuru ahagaze. Yego, amakuru maze guhabwa n'umuvandimwe wanjye uherereye muri bino bice bya Sake ndani mu mujyi. Yego ndani neza mu mujyi. Ese bajyaga bavuga ngo abantu bashizemo, hari abakirimo se? Ni ukuvuga ngo nubwo abantu bashizemo ariko bake n'abake babandi, navuga ko bapfa gutinyuka gakeya. Bagerageza kwihagararaho. Rega wa muntu we, muri iyi minsi hari n'abantu bashize ubwoba cyane, ko kandi harimo n'abantu bumva ko intare za Sarambwe zije ubwoba. Waba warabaswe no kwikinisha cyangwa ufite inshuti iri muri abo? Ubu nta mpamvu yo guhangayika kuko igisubizo cyabonetse. Habonetse muganga gakondo ugukoraho rikaka kandi wabihuguriwe, ndetse yewe avura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Yewe ku bagore n'abakobwa bagira imihango n'igame, igisubizo cyabonetse. Kubura amavangingo, kugira ubushake buke, haba ku bagore cyangwa abagabo, ibi byose muganga gakondo arabivura. Tuvura indwara nyinshi zitandukanye, akarusho kandi hakoreshejwe imiti yabugenewe. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 357 3087. Erega amagara aseseka ntayorwa. Tangira ukurikirana ubuzima bwawe, nawe uzaba umurame. Aho waba uri hose ku isi, bakugezaho imiti kandi byihuse. Bagahita bushira bakavuga bati n'ubundi byanga bikunde baradusangamo, hari n'igihe twahunga bikaba ibindi, ahubwo reka tubategereze. Ni ukuvuga ngo ibintu byakomeye cyane bwana munyamakuru. Amakuru twumvise ni uko ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Kongo rwarigeze. Yego, ishaka kuvana uno muhanda werekeza Sake Minova. Bakavana uno muhanda Sake ndetse na Mugunga. Yego, bakareba uburyo ki babuza umutwe w'umuveterineri wa kwinjira mu mujyi wa Goma. Bitewe ngo n'ibibazo abaturage batuye muri uriya mujyi wa Goma bakomeje guhura nabo, bwana munyamakuru. None se niyo mpamvu numvishije ngo wongeye kuramukira imirwano uvuga ngo Sadeke urabona bakomeje kugenda bayihombya cyane, kuko ku munsi w'ejo nawe n'ubundi ngo intare za Sarambwe biravugwa yuko hari igifaru n'ubundi gishobora kuba cyaratwitswe kikagera mu bambiro kiri kwaka umuriro mu birindiro byabo. Yaba se ari Sadeke yongeye kugaba ibitero? Ko nanjye umuvandimwe ambwiye ati rwambikanye ati barashaka gufunga imihanda yose atari ku mutwe wa M23, birasa naho n'ubundi ugiye kongera kuba kubita inshuro, kuko ngo nabo barashaka kumanuka bakerekeza mu bice byo mu mujyi wa Goma byanga bikunda. Halo, ndumva Karemba atari kunyumva neza. Nakomeza mbabwira amakuru aranga aravuga yuko ubundi Sadeke yiyemeje ngo byanga bikunda kuza guhangana n'umutwa wa M23 ngo ushaka kwinjira mu mujyi wa Goma. Uvuga ngo mfite amakuru umuvandimwe yarangije kunyoherereza, arambwira ati Mugunga ubungubu yatangiye gukikizwa n'intare za Sarambwe mu burakari bukomeye cyane. Isaha n'isaha ashobora kuza kuba akantu twebwe tutigeze dutekereza, ngo kubera yuko ikigaragara hari urukundo rw'abaturage cyane cyane abari muri iyi nkambi ya Mugunga,
ngo niba umutwa wa M23 ushaka kubahora bitewe nuko bakomeje kugenda bahungabanywa n'igisirikare cya FARDC mu gukomeza kwatereka imbunda. Ibi ngibi rero bavandimwe nshuti mudahwema kudukurikira, birasa neza neza n'ukuntu n'ubundi nanjye nabonye muvoma iramuka mu mujyi wa Goma imeze. Reka mbere yo kuyibabwira n'ubundi nkomeze nakire Karemba muvandimwe, numva yahageze. Karemba uranyumva? Yego, ndakumva neza. Naye ndimo nkubwira ni mu gitondo muvandimwe yanyandikiye ambwira ati intambara n'ubundi ikomeje kuba imberenge mu bice bitandukanye bikikije Sake, ngo SADC irashaka kwihorera kubera yuko ngo babona neza neza ku mutwa wa M23 waje kandi ufite gahunda yo kwinjira. Ikindi amakuru nari mfite ubwo narangije kubona, ndimo ndabihuza neza neza na muvoma ndimo ndabona hano mu mujyi wa Goma, muvoma militeri nakubwira ko iri ku rwego rwo hejuru, hahandi batangiye guhungisha intwaro. Wakomeza utubwira mu by'ukuri uburemere bw'iyo mirwano imeze gute? Ese nta abaturage nta wigeze we nakomerekera cyangwa se ngo hasige ubuzima, dore ko akenshi na kenshi baba barasa buhumyi? Ni ukuvuga ngo ni imirwano yaramukiye mu bice n'ubundi biri hasi n'inkengero mu majyepfo ya za cyangwa mu bice bya Kiroje ndetse na Kitumbiri, ariko ni imirwano n'ubundi yaje gusiga M23 isa naho yirukankanye igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC. Kuko nshuti muvandimwe, ndakubwiza ukuri ko mu makuru nahawe n'abasirikare bo muri mutwe wa 23, yego yego, bambwiye bati ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Kongo by'umwihariko SADC bagerageje gutera mu bice n'ubundi berereyemo M23 hafi bice bya Kimokanga mu majyaruguru ya Sake ndetse no mu bice bya Daraga, yego, ariko M23 igerageza kubirukana force z'uyu mutwe wa M23 zazerereye mu bice bya Murambi ndetse no mu bice bya Kimoka, babarenza imisozi ya Gitovu ndetse no mu misozi ya Yanga za Katembe ndetse no mu misozi ya za Rushingo. Aha za Kabuka niho basa naho bahagaze nanga ruguru ya za Buguri ndetse na Tunda. Umwe muri abo basirikare ba M23 arambwira atari ko byanga bikunda gahunda dufite ntabwo twayivaho, gahunda dufite ni ukurwana n'aba bantu mpaka kugeza ku munota wa nyuma, kuko bikomeje kugenda bigaragara yuko bakomeje kwadivansa batwegera, kandi twebwe gahunda dufite ari iyo kubungabunga ndetse no kurinda abaturage b'igihugu cyacu. Ngira ngo urumva rero ko ari uko ibintu bimeze. Ubwo numva ngo natwe hano mu mujyi wa Goma rero ndakubwiza ukuri, kuva mu masaha ya mu gitondo kugeza na magingo ya ngaya nakomeze kugenda mbona muvoma ya militeri ari muvoma mu by'ukuri teye ubwoba, niko navuga bitewe n'uko kuva za Mugunga abasirikare ba FARDC bakomeje kugenda bahungisha bya bitwaro baherutse kugenda bahashyira. Ngirango urabizi yuko bajyaga batereka ibibunda mu baturage bariya nyine bo mu nkambi ngo kugira ngo babone ukuntu basheringa mu bice n'ubundi byo muri teritwari ya Masisa aho mutwaye mu Venture uri. Ariko amakuru ari ngo nuko uwitwa Bodwe General Bodwe wa M23 we n'abasore be ngo bari kwitoreza ndetse bari kwitegurira mu bice bitandukanye n'ubundi bikikije umujyi wa Goma, ku buryo ngo isaha n'isaha ashobora kuza kumvikana urusaku rw'amasasu yaba ari mu nkengero z'umujyi wa Goma, kuko ngo uyu mutwa wa M23 nyuma yo kwigarurira za Kanyabayonga, nyuma yo gufata ibi bice bitandukanye bya teritwari ya Masisi, na nyuma yo gukomeza gukosora igisirikare cya SADC ndetse na FARDC muri rusange, bafite ubwoba yuko n'ubundi ushobora ngo guhita ukurikizaho umutwe umujyi wa Goma. Nubango rero ibintu ntago byoroshye, urumva? Ntago byoroshye wenda ngira ngo nagusomera nk'ubutumwa buri hano. Narangije gushimuta kuba FDLR hari umuntu umaze kubunyoherereza rwose ngo aba FDLR bafite ubwoba yarabinjiriye nyine kwa kundi, urumva? Umuntu abagomba oya twebwe bariya bakinga tuba tubafite mo drone, urumva? Ubugomba kubinjirira kandi no kuburira rwose byabereyewe iwe njyewe mba mbifite mba mbizi neza. Nuvuga ngo yego, yanyandikiye yanditse rero
ubwo nyine muri ubwo buryo nyina rukuno nyina makuru byanga bikunda bagomba kubavaho hari nimugoroba ku munsi wejo umva uburyo ki ubwo baburimo burabataka kandi bavuga bati sa ni sa goma yafatwa yari yanditse muri group arandika ngo bonsoir famille ntabwo byoroshye intambara yahinduye isura ubu tuvugana isasu mubandandi ni isasu noneho mvuganye n'umuntu w'umucuruzi w'inka izo bari bazanye kuri goma abazarendo bimanye inzira atari ko bari budukubite M23 yarakaye cyane bati General Bodwe yaje ameze nabi arashaka byanga bikunda kuza gufata uyu mugi wa Goma ngo yewe ewana Auguste mwebwe mbemwa dutsinzwe turi benshi pe abahutu turashize turakubiswe abandandi nabo n'abana sikia agatute nako kameze nabi Bodwe tena yagarutse muziko goma nayo mwashiduka ayigezemo nkuko yageze muri rubaya abasenga ni basenge ariko iyo message muramenye nihagire umuntu uyibona muhite muyisiba nyumvira nawe umva ukuntu ibintu bimeze umva ubwo baburi mu ba FDL nuko nuko ibintu bimeze mbese ntago byoroshye ubwo urumva ibyo avuga koko nibyo abazarendo bagiye bakora ubugome cyane mu bice bitandukanye bikikije umujyi wa Goma hari bamwe mu bashaka kuzana inka hano mu mujyi wa Goma kureba wenda yuko bakwibonera nk'udufaranga ariko bigenda birangira n'ubundi babuze amayira yo kugira gute yo kuzicishamo kubera ko abazarendo barakaye barashaka ngo gukomeza gusaka buri muntu wese winjira mu mujyi wa Goma niho babohereje ariko ikigaragara ni uko ubwoba ni bwose ndakubwiza ukuri muvandimwe ibintu ntabwo byoroshye nonese nta makuru ya Kanyabayonga bimeze gute kugira ngo wenda tubone ukuntu twinjira iyo za karehe turebe uko mu by'ukuri byiriwe uyu munsi naho Gana rero munyamakuru nshuti yanjye amakuru akomeje guturuka igoma dukesha ubutasi bwacu kuruta Kanyabayonga dukesha drone zacu rwose aravuga ati Kanyabayonga ikomeje kukubamo isibaniro ry'imirwano nyuma yuko ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC M23 iri kubise ikarirenza imisozi iri hejuru hano ya Kanyabayonga by'umwihariko hano mu bice bya hanga za Kanyabayonga nga za Musange ndetse na za Kibanda akabarenza mu bice bya Kabare ndetse no mu bice bya hanga Ruofu nanga za Kasiki ndakubwiza ukuri yuko ibintu bikomeje kugenda bikomera cyane ubungubu urugamba nyuma yuko M23 yaramukiye mu isibaniro ryo kuzamuka muri ino misozi ya Kayina ndetse no mu misozi ya Burotwa ubungubu amakuru maze guhabwa na wa musirikare wacu ukunda kuduha amakuru uherereye mu mutwe M23 arambwiye ati urugamba ntabwo rworoshye turi kurwana no kurengera abaturage ariko rwose aba basirikare b'igihugu cya Repubulika ya Congo nabo bakomeje guhangana natwe ku rwego ruri hejuru turashaka gusibura inzira yanga bwa singe n'ino nzira izamuka z'amatende tugasibura inzira izamuka mu misozi ya Kisenga no mu misozi yangaha za Kanyamabo abo bose nibo bashaka kuvana mu nzira uwitwa umuzarendo wese ushaka gutera FDL rwose naguye mu 23 naguye mu babarisha yohana cyakoze rwose ibintu ntago byoroshye ntago byoroshye ni ugusenya bino bipunda byahungishijwe hano za Rubero ahangaha rwose mu bice bya Kitowa urabona yuko hakiri force nyinshi z'igisirikare cya Repubulika ya Congo kandi biri kuvuga yuko benda gutumiza umusada ukomeye kwa Kisekedi Shirombo
w'imbunda ziremereye zizajya zirasa mu birometero bya kure cyane kugira ngo barebe yuko barasa mu bice bya Kanyabayonga. Uravuga bo muri kwarisi yose? Kwarisi y'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC. Ariko ibintu ko batazabishobora abo bari kurwana n'iki koko? Ndakubwiza ukuri yuko rwose nshuti muvandimwe, amakuru rwose mba ngenda mwabwa n'aba bantu ntabwo bashobora gukuramo n'inyuguti n'imwe, kandi uko baba bayampaye nanjye niko nyageza ku bantu bacu kugira ngo bajye batandukana na bya binyamakuru njya numva bitangaza amakuru y'ibinyoma. Yohana, wumva nyine abyanga bikunda hagomba kubaho kubeshya cyane kuri iyi ntambara, kuko baba babeshye nyine kugira ngo bakomeze bikavaringe. Ariko n'ubundi binyamakuru rwose bira binyamakuru tuzanabiripotinga rwose babihane ko birangira se n'ubundi, ahubwo n'ubundi bavugishije ukuri bakavuga ukuntu bimeze. Niwumvishije ko ba Daniel Micombero abo bande n'ahandi aribo ubungubu none bari kuvuga ko Kanyabayonga iri totali tombe, nabo bazaburaho bahisha. Ubu se wari guhisha hehe ukuntu M23 yakosoye SADC? Nta na rimwe wabonye ko na SADC yasohoye amatangazo yuko bayikubise, nubwo wenda byaje kurangira hari ibyo batari kuvuga kuko nka za mateka zafashwe ntago bashobora kuzivuga, buriya bagiye kureba ukuntu baca ruhinga ya nyuma badiringe barebe ko bazibasubiza. Ariko ubundi ntago amakuru y'ibihuha ntago bishoboka, kuko urumva aho ibintu biba binatandukaniye. Ntago igisirikare cya FARDC kijobora kuvuga ngo cyafashe ahantu, niba cyangwa umutwawe mu ventura bahakorera inama, none uzambwire ngo amakuru y'ukuri ntago yigaragaza. Barabeshya ariko nta kintu na kimwe bapfa kugeraho mu by'ukuri. Ndakurahiye urugamba rukomeje kuba urugamba. Urugamba byo ni urugamba, urugamba ni urugamba. Ubwo rero muvandimwe muri side kivu, ariko ndimo ndategura yuko n'ubundi muri ino minsi hano hantu ndi rwose ndashaka kugusanga aho ngaho igoma, byanaba ngombwa tukajya muri bino bice byegereye saa cyenda bitarimo kuberamo intambara cyane. Uzaze nyine turebe ukuntu twabigenza. Ukomeje guta mu gikari bansaba amafoto ndetse n'amavideo y'ibintu biri kubera hano hantu. Yego, nababwira ni akazi rwose uburyo ngemba ndi kugakora. Hari amafoto mba nakwiriye gusangiza abakunzi bacu cyane. Oya, urumva muvandimwe, noneho muri iyi minsi byarahindutse, ni ukwigengesera ku rwego rwo hejuru, kuko nakubwiza ukuri muri muvandimwe baherutse gutwika hano mu mujyi wa Goma. Ikintu yazize ni uko yafashe amafoto y'ibifaru bya FARDC. Mu by'ukuri wumve nawe icyo kintu, mu by'ukuri rero aho kugira ngo nyine umuntu ajye kuzira wenda ibyo ngibyo byanga bikunda, wakoresha ubwenge nyine busanzwe ukajya ubwenge bwanjye. Ntago ano mafoto n'amavideo mba nahawe bwana nshuti yanjye munyamakuru bwana musirikare, ibyo byoroganiza, ibyo byoroganiza neza. Nta mpamvu baba yakeneye ndabizi, ni nabo batuma tubaho wenda rimwe na rimwe. Ariko rwose ntago nabikora pe. Oya, bajya bihangana, tuzatubahereza ibyo tubashije kubona, ibyo tutabonye rwose bihangane. Ubwo rero hagati aho ngaho hano ka Katindo ku bitaro, muvandimwe nakubwira yuko ikigaragara igisirikare cya FARDC cyarakubiswe ku rwego rwo hejuru. Ka Katindo ni ibitaro rumva biri hano hafi mu mujyi wa Goma, bya bindi MONUSCO baherutse guha impano ngo ya moruge. Makuru tuba tuyafite ni ukuvuga ngo, ariko bijya no kuba n'ubundi ayo makuru twa tuyafite ko MONUSCO iri kubitekereza. Ni ukuvuga ngo rero hari kuzanwa abasirikare benshi cyane, ubona yuko bakomeretse, abasirikare bapfuye, vango za mighty ni nyinshi cyane, kandi hano nakubwiza ukuri bahazana buriya abasirikare bari ku rwego rwo hejuru, niko navuga bafite nyine amapeti agiye ari hejuru. Ariko icyo nakubwira ni benshi, ubundi ni uvango mu minsi ibiri ishize yose urebye uyu munsi nibwo hari kuza mighty nyinshi, bigaragara ko ku munsi w'ejo ibintu byari bicika, kandi ko nyine hashize igihe ibintu bimeze nabi cyane. Wagiye ubanerekera drone hejuru rwose n'ayo mavideo n'amafoto ko mba nyakeneye. Bo, urumva ni ukwigengesera, ni ukwigengesera muvandimwe. Ubundi drone
nugira gutyo ukayirekura ubundi ukicara ku mashini yawe ukwigengesera n'ukwigengesera ukayafata rwose ubundi maze ubundi ukayashyikiriza ku bantu bawe kugira ngo tujye duhereza abantu ibintu biri reality nta kibazo buranye n'umuntu ni ukuzagerageza akareba uburyo kibimeze ariko hano ho urumva abazarendo baba bameze nabi ndabizi abo bazarendo bakubonye n'aba FDLR bakugirira nabi muvandimwe babisaba kwigengesera ku rwego rwo hejuru byabigoranye ariko ndakubwiza ukuri ahangaha umunkuru mawe n'ubundi n'umusirikare muri ya muventura inkuru rwose yahindi navuga itariho ubundi meze bite nanjye mba ndaho nkanuye njya ku rubuga nikozeho kugira ngo ndebe yuko nta nkuru nshyashya bampaye ngira ngo mu gitondo nigeze kubahereza operasiyo ya hano Minova hano bazanye n'umugabo ufite akiri mwami uyu rero nyuma yuko atekereje gushyira fose mu bice bya Karungu hafi mu bice byegereye Karungu ndetse n'ahangaha mu misozi yunamiye Minovanga mu bice bya Burora ndetse n'ahangaha za Rwamiko aha ni hafi ya Karehe yego ndaruzi ndakubwiza ukuri yuko atekereje kudiployinga muri bino bice bya Burora akibitekereza rwose wagira ngo bano bahungu bano bashyize n'utumashini tubareba mu bitekerezo ntago byoroshye bwana nshuti yanjye bwana munyamakuru rwose uru rugamba ntago rworoshye abahungu bahise badiployinga abasirikare muri ibi bice bakijya gutekereza kuvuga ngo barahazana ibibunda biremereye hano za Burora hafi na za Bweramana ubu aka kanya tuvugana hari abasirikare barenga 60 b'aba special force barimo muri bino bice bya Burora ndetse na za Bweramana urumva yuko guca mu mayira ya Minova werekeza mu bice bya Butonga ndetse na Ruhengeri nanga zakazinga mu dusozi twa Rushoga no muri iyi misozi ya muremure yitegamiye cyane ahangaha Minova batekerezaga yuko bazajya basheringa ibisasu muri iyi misozi ya za Karuba na za Mitumbara azakatembe ndetse no mu misozi ya za Gisura na Kabingo yego mu makuru mawe rwose n'intare ya Sarambwe arambwiye ati gana munyamakuru reka nyigusomere uko yahimbyandikiye mukomere cyane turabakunda kandi dushima akazi kanyu uburyo mugakora mu buryo bwa kinyamwuga kandi mukaberaho kwitangira abaturage yego Nyagasani najya akomeza abaha umugisha ndetse abongerere no kuzamuka mu ntera mu nzira zose mu byo mukora yego abaturage batuye mu misozi ya muremure nanga za Bushyuhe Mitumbara hejuru ya Mwibambiro ahangaha za Kimoka na za Kinigi muri rusange bari bafite ubwoba ariko ndagira ngo mu ijwi ryanyu mugerageze mubabwire yuko rwose bahumure nta kintu bari bube natwe twakoze igishoboka turi kurwana imisozi n'imisozi ihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Congo ryadutangatanze ariko ntabwo twakwemera gutakaza masisi muri rusange ndaguhereza ukuri yuko mu misozi ya za Kanyenzuki Kibabi Cyugi Kikoma Bishasha Nyarunama Ngungu Rwangara Kadahandwa Kabingo umisozi ya Rumbishi Ruizi Gasake Kamatare ya mbere Kamatare ya kabiri Mugote Kasovu Ruzira na Kakirwa Burindi Umurekoyi aho hose hari umutekano 100% urumva ko yahise asa n'unja no muri Kivu side Kivu yego aho hari umutekano 100% nago abaturage bacu twakwemera yuko bahura n'agahinda gakomeje guterwa na Tshisekedi Shirombo ukomeje kuba umunyenda nini agateza ibyago ku baturage b'igihugu cye ngayo nguko ubwo rero urumva ko ibi nari amahoro amakuru n'undi akomeza avuga ko uwitwa General Baudouin ngira ngo ari kugaruka cyane n'ubundi n'aba FDLR bamuhabutse urumva ngo yarangiye kwinjira mu ishyamba agana Karenga n'ingabo nyinshi urumva
ngo ntaragaruka muri kano gace. Ubwo yavugaga n'ubundi mu gace baherereyemo ko muri Masisi bihishemo, ariko n'ubundi ngo bafite ubwoba. Ngo mbese mwabantu mwe musenge cyane, Gisegedi aratumarisha, gusa ejo niba inzira ibonetse tuzareba uburyo duhunga turebe ko twajya Goma. Gusa abari Goma nabo murebe ahandi mugana, mukuremo akarenge kanyu, kuko boduwe n'ingabo ze biragaragara ko rwose baje bikwije, kandi biragaragara yuko namuwe na nkeya badufitiye. Ati bafite imbunda, urumva? Nubwo natwe dufite imbunda, ariko nabo bafite izindi ziri kugendera ku mapine ziri kwerekeza Karuba. Mukomeze musengere aba FDL. Mbese urumva ko ibintu ntago byoroshye? Ntago byoroshye. Ubwoba ni bwose. Abarundi batitiye, nibyo nakubwiraga aho ngaho warutangiye kwinjira Ruzira naka ndetse na Nazarumbishi ndetse na Shanjo. Aho se umutwaye mu Ventura warangije kuyigarurangira ngo urabizi neza, ni muri Karehubo warangije kwinjirayo, urumva neza ko hari umutekano. Aho rero ngo hari abasirikare bo mu mutwe n'ubundi w'abaru na abarundi mu by'ukuri, ariko ni babandi bo mu mutwe wabo abo bita abacyarya bameze nk'interahamwe. Abo ngabo ni imbonerakure. Yego. Ubwo ngo bari bagiye kureba uburyo kibazamuka ngo berekere mu bice byo muri teritwari ya Masisi ngo bajye gufasha bene wabo, dore ko baherutse kubapfira ari benshi cyane. Ngira ngo wari wabitubwiye bishwe na cya gerenade. Ubwo rero aba ngaba nabo ngo bakubiswe n'umutwe wa M23 muri ibi bice bya Karehe, barakubitwa muvandimwe, barakubitwa, barongera barakubitwa, kugeza ubwo n'ubundi byarangiye hari ahasize ubuzima, abandi barahunga, bahungira mu mashyamba no mu migezi. Ubundi kandi aha hakaba hafatiwe intwaro, ngira ngo bari babikoze mu masaha y'ijoro y'igicuku cyane, bazi yuko nk'intare zasarambwe ziryamye zisinziriye, ariko n'ubundi byaje kurangira zibazuranye umugara zirabakubita ku rwego rwo hejuru. Ubu ngubu abasigaye bahunze n'ubundi ngo bahungiye mu bice bya Bukavu iyo ngiyepfo, ariko n'ubundi urumva n'agahinda. Mbese ku Barundi n'agahinda, nicyo nakubwira. Nicyo nakubwira, ntago rwose ntago ibi bintu biri bworohe habe na gatoya. Ntago biri bworohe. Ntago biri bworohe, ntago biri bworohe. Ubu ngubu mu misozi itegamiye Rubaya nawe akomeje kumvikana uruntu runtu, kuko M23 mu makuru n'ubundi akomeje kugenda agaragara uko biri gutekerezwa na M23. Bari kuvuga bati ntabwo twakwizera ko hano hantu nawe hari umutekano uhagije wa burundu, nyine birumvikana. Nicyo rero kigomba gutuma tunyarukira mu bice byinshi bitandukanye bya kino gihugu, tukikoza muri iyi misozi. Reka ndebe muri iyi misozi n'ubundi itegamiye hejuru cyane mu bice byanga za bisheka titi nanga hejuru za rukopfu nanga za bugabo. Ubwo baba harya ubwo batangiye kwinjira mu zindi teritwari, ahangaha ni muri Masisi, ariko gahunda bafite n'ubundi ni ukurwanya n'ubundi igihuriro ry'igisirikare cya Repubulika ya Congo riri kwihisha mu bice byinshi bitandukanye, aho bari guhungira n'ubundi mu zindi teritori zaho. Navuga yuko noneho ubu ngubu abenshi bihishe za warikare abari guteganya ngo kugaba ibitero hano za Rubaya, kugira ngo n'ubundi bace muri ino misozi yanga haza Busoro nanga mu misozi ya za Kinyeri nanga za Kasoko no mu misozi ya za Burora nanga za Ngesha ahazaroshi nanga za Mukowa ngo bamanuke barebe yuko nibuza bafata bihambwe, kuko bihambwe urabizi neza yuko FDL na rwa rubyiruko rw'imbonerakure bateguraga umugambi wa jenoside ariwo bitorezaga gukoresha ya mihoro bari barahawe n'igihugu cy'u Burundi.
urumva yuko ibintu bitoroshye bwana munyamakuru. Nago byoroshye, nago byoroshye, gusa ubwo andi makuru ari guturuka za Kinshasa nuko ubu ngubu ngo Agence Nationale de Régiment yarangije guterekaho umuyobozi mushyashya, nubaho ni ikigo nyine kiperereza. Ubwo barangije gushyiraho undi muyobozi mushya, ntago ndamenya neza, ariko nyine Tshisekedi yarangije rwose kumushyiraho, ngira ngo uyu nguyu ni nawe usimbuye Daniel Rusadisu, sinzi nimba umuzi, uzwi ku izina rya Kayimbi. Uyu nguyu yanayiyoboraga nyine kuva muri Kanama bura 2023 nibwo yatangiye kuyobora. Ubwo rero yarangije gusimbuzwa rwose, yarangije gusimburwa n'uwitwa Justin, yitwa Juste nyine, yitwa Juste Inzukayika niko yitwa, ni umugabo ubona nyine w'igikwerere. Ugomba kuhitondera, ni nayo mpamvu biri kuvuga yuko forces z'igisirikare cya umutwe Muventura nyinshi buriya zizaturuka nyinshi zerere hano bice bya Kinigi hafi na Rubaya. Yego, zizamuka muno muhanda wa Karambi. Ubwo ngubwo ndabiza babaza rendo nibaza kumva ino nkuru, baraba biteguye, ariko nanone barabizi neza yuko baramutse bitambitse intare zabagirira nabi. Birumvikana, bazamuke Karoba, bazamuke Kakungwe, abandi bace za Mukota, abandi bace za Rutobo. Ubwo ngubwo wenda iyi ni inoza nyembahaye, urabona yuko n'urugamba uburyo intare zataramwe ziri kurwana ari urugamba bari gufata ibice bistrategikali cyane nyine. Birumvikana uko nk'aho ngaho za Rutobo ho, ubwo nibwo uhita winjira za Ruho, ngira ngo aho ngaho hose amakuru ari nuko M23 arangije kugezayo abatasi bo ku rwego rwo hejuru, ndetse ukanagenda ukagera kure rwose ahitwa za Mutumoja, sinzi nimbuhazi, ubwo ni hejuru yahitwa za Ntoto. Ibintu byoroshye nabi aho hose rero umutwari M23 yarangije kuhagera rwose, ihafite abantu, yafite rwose ukuntu ibintu ari ubwisanzure. Ubwisanzure rwose ndakubwira yuko ngiye kubera muri bino bice bo. Ubwo rero mu yandi makuru nagenda nkubwira ukuntu ibintu bimeze, nakubwira ko ubu ngubu utagira ngo wenda uri kumva ibyo bice bikomeje kubamo intambara, ugire ngo wenda za Karehe byarekeye aho. Mu masaha ya mukana hari umuntu umaze kunyoreza ubutumwa, arambwira ati hari abo muri Wazarendo bari bari kumwe n'Abarundi bashatse gutera abasirikare b'umutwe wa M23 hano muri Karehe, aho barangije kubaka ibirindiro, noneho umutwe wa M23 urabashushubikanya uberekeza mu bice. Noneho ndabona yanditse ijambo mu by'ukuri rigoye cyane kurisoma, ariko ni igice ngo cy'umugezi, igice cy'umugezi bahungiyemo n'ubundi ngo hagwamo abasirikare b'Abazarendo bagera kuri 5. Urumva rero ko ibintu nanoneho ntabwo nanone n'ubundi byoroshye muri ibi bice bya Warikare, nako muri ibi bice bya Karehe. Ubwo Karehe niyo nyine n'ubundi titwinjira za Bukavu, bongo ubwo ukomeje kuba bwinshi cyane mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyepfo, gusa ngo Bukavu hakomeje kurundwa abasirikare baturutse mu gihugu cy'u Burundi. Urumva ngo General Neva rwose ngo akomeje kohereza abasirikare mu bice bya Warungu, ngo harimo harategurwa abasirikare benshi. Urumva ubwo hari indi teritwari nakubwira yitwa Kabare, bo nayo irimo ngo irategurwamo abasirikare benshi cyane. Ubwo urumva ko Side Kivu nakubwira ko mu by'ukuri ibintu bitoroshye, ntabwo ibintu byoroshye. Icyo koze kubw'amahirwe mu bice by'imurenge, mu misozi y'imurenge, abitwa Twirwaneho ngo bakomeje gukora iyo bwabaga, bakarinda abaturage ku rwego rwo hejuru, ku buryo hari Abarundi ngo baherutse gusunutsa y'amazuru bajyanye na Gumino.
Nino Gumino Gumino. Yego Gumino nayo ni umutwe mu byukuri w'abagizi bana ku rwego rwo hejuru uhora urwanya abanyamurenge bara muri side kivu ufatanyije na za Katanyama. Abo ndabaze reka rwumve bivuga gutyo ngo ubwo rero ubwo ngo bari bamereye nabi aba banyamurenge ariko baherutse gushushubikanwa na twirwaneho ya makanika ku buryo rwose abanyamurenge ubungubu ngo batuje cyane ibintu bisa naho ari amahoro nubwo babaho wenda bahora bafite ubwoba ariko icyo twabizeza nuko ibyo byose intare zasarambwe zirabireba zishitana isa bajya kumva bakumva barakiriwe niko nakubwira akaso mutwe wa mugani w'abanyarwanda ntago byoroshye muvandimwe ntago byoroshye intambara ikomeje kubindi yindi nawe se nta makuru wandusha niko nta makuru wandusha ya za mirangi ko nahoze mbona uwitwa Nsabimana rwose koroneri abwira abaturage bati nibataye hari aragace uyu munsi kajyaga kaberamo agasoko sinzi nimba kaba kabashije kurema ntago nabashije kuvugana n'abavandimwe baho ngo bambwire ukuntu byaba bimeze wange ibintu ntabwo byoroshye mirangi ariko yarangije kwigarurirwa n'umutwaye mu Ventura ariko nanone sinzi nimba na n'amasoko yongeye kurema nimba bimeze gute za matandaho ngaho sinzi ntago ndabaza neza amakuru ngo numve ukuntu bimeze muri aya masaha mirangi mbwira rwose mbwira nyuma yuko yigaruriwe n'umutwe mu Ventura ubungubu Mventura urabizi neza ko iyo yigaruriye ahantu operasiyo ibishigaje aba ariyo kugira gutya ikegeranya abaturage ikabarema imitima bitewe n'uko abenshi baba barwaye amatoroma akomeje guterwa hino ntambara ikomeje gusakiranya uyu mutwe birumvikana na koalisiyo ya kino gisirikare cya Congo FARDC rwose aho biri kugaragara yuko umusada udasanzwe ukomeje kugenda uzanwa kuri akisi z'urugamba zitandukanye yego aho nakubwira mirangi rwose hakomeje kugenda ibikorwa birakomeje udusoko twa hato na hato turaba iryo soko umbwira ryabaye nta bidasanzwe mu makuru nahawe ibikorwa by'ubuvuzi n'ubundi aho bisanzwe bibera ndetse n'ubucuruzi busanzwe muri karitsiye ndetse no muri aka gasanzwe ka mirangi birakomeje ariko ndakubwiza kuri twigire rwose kuri Sadec yego Sadec ikomeje guhomba ku rwego rukomeye indege mu bwoko bwa Boeing yazanye abasirikare barenga 300 karabaye nono nibo wambwiraga ba South Africa se bahinduwe cyangwa n'abaturutse Tanzania abenshi bari bari kuri akisi z'urugamba dore ko abenshi banakomeretse cyane barashize nanjye nahoze nganira n'umuvandimwe uri hariya mu mirwano ambwira ati ntabwo ibintu byoroshye ntabwo byoroshye rwose bamwe babajyanye bazananga amaraso mashya ngaje gukora akazi ka danje ariko ndakubwiza ukuri rwose bwana munyamakuru bakunzi badukurikira kuri Kigali Real News urugamba rukomeje kugenda rukomera ukuboko kurekure kwa Sadec rwose gukomeje kugenda kugaragara ariko nanone ntabwo wareba rinubuye iri kuri buno butaka bwa Congo ngo wemere rwose kwakura ingabo zawe kandi Tshisekedi nawe akomeje kuvuga yuko azemera agatanga buri kimwe cyose ipantaro n'ishati ndetse n'inkweto byose akabitanga agasigara yambaye ubusa maze ubundi maze ngaganga n'umutwe mu Ventura akubwira yuko uno mugabo akomeje kwararika igihugu cye aho akomeje kugiteza inzara y'akaga ngira ngo wowe aho ngaho igoma uranabyibonera ndabibona rwose ndabibona ibintu bitoroshye cyane ndakubwira yuko rwose ubu ngubu mu makuru yimbitse angezeho amakuru afite isuku rwose iyo ndege ifite gukora ikazana abandi aho mu basirikare bagaragaye ba South Africa agiye no kuzana abandi ba Malawi kuko Tanzania yarekaramaga ikavuga ati ni gutya twebwe tuzakomeza Tshisekedi kukuzanira abasirikare wenda tunagirana n'amasezerano yihariye ubwacu bene wacu twaje mu butumwa bumwe bwa Samidiaras muri kino gihugu ntibazatureba nabi yego
ibyo rero biteze ikibazo South Africa iravuga ati nubwo rwose witwa Cyril Ramaphosa aherutse kuza mu gihugu cy'u Rwanda President Paul Kagame akamuganiriza ku bibazo bikomeje kubera kuri wa butaka akavuga yuko agiye no kugabanya imbaraga ngo yego ra niko numvishije avuga tukagira ngo wenda hari ikigiye guhinduka wenda abasirikare babakureyo ariko ndakubwiza ukuri ko zahabu ndetse na kurota biri kuvuza ubuhuha kuri buno butaka bwa Congo ni ukuvuga ngo ni nacyo kintu abantu bari kugenda bagarukaho bati ni ukubera iki Sadeke cyangwa se n'aba bacancuro hari igihe bagabanya umuvuduko